Nubwo baca umugani mu Kinyarwanda ngo fuka z'imbwa Imana irazihanuye. Ubuzima koko buzarangira. Iki gitondo cyakeye ariko ntago buri bwire. Inzara, umunaniro, noneho nta n'urimo urambwira byibuze ngo mbone akazi. Se Mana yanjye ndabigenza kuwa sinzi umuntu wabaga. Ese wagiye kumbwira iki kandi? Allo? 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 Ariko se chéri ko narigeze muri ya quartier wambwiye gukoreramo, wambwiye nkaza nkagusura. Iwawe? Ngo? Mu rugo hehe? Nari mari ariko ngo kunsura? Kunsura si ubwo noneho ndabigenza ni mwakagira Imana. Se ndongera ntiregete ariko reka nze. Hari n'utuntu nari nkuzaniye. Ndagukumbuye cyane rwose. Ndi hafi y'agakinjiro. None se chéri nari nkubwira ndi mu rugo ariko nyine nari barukiyeho nuko nsubira mu kazi ahubwo nkubwira boss ari kumpamagara. Ariko ibibazo biragwira, abasheri baragwira. Ubundi ndanananiwe reka mbe nice ntegereze iryo risheri ryanjye da. Allo, uziko nyi Erega ndi mu kazi rwose kandi na boss ari kumpamagara kumupira gato ndongera guhamagara. Kumupira pe, sibyo? Arangutse kweri. Se ubundi abigenzane. Ubundi se wakwitahira. Ko se surprise nari mufitiye. Allo? Allo? Ariko umusuma nihonze urutoki. Mpamvu bana mereza icyo giti. Mereza icyo giti ndagaho ndi kwihonda kabisa. Ndabona byakomeye. Shiri mwese ndaguhamagara ariko nawe. Ndaguhamagara mu kanya boss arimo aranampamagara. Ariko se nanone arankubye si ibi ni ibiki koko? Ari busy se ari kuvugana nande. Ntakundi nyine nabigenza reka ntegereze. Kamite mpamagara kwa Riteme. Mubwire byibuze apfe kuntiza inzu. Ariko se none harayimara nanaraye yora. Oya. Aro? Salamu musaza. Umva man kabisa ubu ngubu ibintu byankomeranye. Chéri ngarashaka kuza kunsura kandi imibereho yanjye urayizi. Ewa ndagira ngo ntize agafunguzo basi mbona hano mwakirira. Ni isaha imwe musaza, ni isaha imwe kabisa. Alala, use ndabigenza ne wandwanye umusaza. Okay ndabizi ko nta kintu ujye nyimubwo wagiye ntarebe. Use ndabigenza. Iyo kandi nawe arakomeza mpamagara. Chéri wabaye uretse ko ndi kuvugana na boss ariko ubu urabona nabyanga rega nanjye ndashaka kunsura uretse mvugana na boss ndamuvugisha. Kamite mpamagara urwiri. Urwiri. Meze bite bro? Umva man, mfite deal ya danger kandi byancanze. Urabizi ko ndaraho mbonye man, ndazi kancumbikira n'umusaza agaheza n'undi gutyo gutyo. Mbabarira ewan untize ghetto nakiriremo umuntu ni isaha ebyiri cyangwa imwe bigahita birangira nahita ngusubiza urufunguzo rwawe. Mu majyaruguru. Allah, se kuko ndabigenza. Ntacyo uyu ntaragomeza amamugara apana ubundi reka nze nanamwihorere ndarangira ate niyicarire indege yanze kuguruka naragomeza ntesha umutwe kamureke. Mwiriwe. Yego. Wanije kuri telefone ko nyikeneye. Ariko se ubu yaba ari bya bindi by'abubu ngubu? Oya. Nta mayinite mfiteho. Niza ndayikeneye cyane. Ariko ndi kubona utari igisambo, akira hamagara ntacyo. Koresha umunota umwe. Ntabwo murenze. Ariko uyu munyago w'umukobwa ubundi Imana yaremye abamarayika, kuki itanaremye muwe ngo amwereke byibuze ko umuhungu bakundana nta n'inzagire? Ubwo ko we ntabwo abona ko nanjye nciriritse? Ko hari nimero nshyashya nzikunda kubi, wabona noneho yavuka ihiye. Kanumve. Allo? Allo? Chéri, wankuye aha koko? Mukure, umva, nimero uhamagaye ntibashije kuboneka, wongere mu kanya. Numéro composé n'est pas accessible pour ce moment. Veuillez appeler ultérieurement.